Iyo abashakanye batandukanye, abana bo baratanyuka. Na biriya bintu byo kubatizwa bigaragara ko nta mumaro wabyo. Ibyo ni ibyawe, njye nkubwiye ibintu Manuel, ariko Kubera ko- Mana yaremye Manuel, umugendere uhindure. Reba nk'ubu ngubu yagomba kuvuga ko abana bahazaharira, ariko kuvuga ngo baratanyuka. Wowe Manuel uzavuga ko bazaharira. Ibyo nta muntu utanyuka. Rutayisire yabonye batanyuka. Niba ari byo, nta n'umuntu utana n'undi noneho. Kuko iriya nyandiko yateye abantu benshi ikibazo, kandi iriya nyandiko yateguwe n'abantu, ntabwo ari Imana yayiteguye. Aha ni umuntu navuga ukuri, ntakabizire, kuko ni Bibiliya yo, muri Bibiliya yose nta hantu Bibiliya ivuga gusezerana kuriya tubigenza. Nta hantu ibivuga, nta hantu ivuga kwambikana impeta. Biriya ni ibihimbano by'abantu. Hanyuma nigeze kubivuga, unkurikiye najya kuntera amabuye abanze amenye iki. Data nshoboza, Mwami nkomeza, Yesu ndinda guhindurwa n'ibihe. Turabasuhuje mwese abadukurikiye muri uyu mwanya. Iyi ni Ziraziritse TV ndetse n'icyumba cy'ibitekerezo. Tukaba rero n'ubundi tugarutse, tugiye kuganira ku bintu bitandukanye nk'uko tujya tuganira ku bintu bigendanye n'iyoboka mana. Kuri screen zanyu rero hano muri studio za Ziraziritse TV, n'ubundi murahabona umukozi w'Imana, umuvugabutumwa Kwizera Valence, dukunze kwita akazina ka Ziratonoma ariko Ziraziritse. Ndumva abakunze kudukurikira mumashije kumenyera ko uyu mutumirwa wacu akunze kuza kandi akatuganiriza ibintu by'ingenzi. Reka rero mbanze mwakire, hanyuma numve n'impumeko ye, tubone ubwo kuza kwinjira mu kiganiro. Ndakwakiriye rero, nyakubahwa. Urakoze. Ziraziritse. Urakoze, urakoze, ndakwishimiye. N'abadukurikiye mwese, Imana ibahe umugisha, muradukunda, turabakunda. Murakoze cyane. Hanyuma ndizera ko muri iyi minsi yose ishize, ndizera ko rero umeze neza, Imana yakomeje kugenda igukorera ibikomeye. Hashize iminsi koko tutari gukora, abakunzi bacu banza twarabateye irungu, ariko turi aho, abari ubuzima bwo mu isi busanzwe, nta kibazo. Imana, hari indirimbo ivuga ngo "Imana iracyampagazeho". Ujya uyibuka iyo ndirimbo? Nanjye Imana iracyampagazeho. Mane, ariko ntabwo ari we wenyine gusa, nabwo n'abandi bose. Njye kuko mbajije amakuru yanjye, ndavuga yanjye, ndaho abandi nabo bavuga ibyabo. Aha kubiguhagazeho rero ni ibintu byiza cyane, kuba ikikongera iminsi yo kubaho, ubwo ni kimwe natwe twese twayishimira. Cyane. Kuko niyo twavuga ko niyo nitanga ubuzima. Umunsi umuntu abyutse agasanga nta mwuka afite, ubwo nyine aba Ubwo ntiyanabyuka, ntabwo yabyuka ubwo. Aha bavuga bati runaka yasinziriye. Abandi nibo babivuga. Bati yasinziriye aherayo. Yasinziriye, yasinziriye. Aha reka rero ibyo tubiveho. Turumva n'ubundi ubwo dutangiye dushimira Imana kubera ko ariyo mugenga wa byose. Cyane rwose. Umugani wa ba bandi bo muri ya kiliziya ngo imwe gusa itunganye, ariko natwe twese ndumva tubyemeranya ko n'ubundi Imana ariyo gushimirwa ibihe byose. Cyane rwose. Hanyuma rero tugiye kuganira, nyemerera, ndumva nshaka ko tuganira ku bintu bigendanye no gutandukana kw'abashakanye, cyangwa se ibyo dukunze kwita mu rurimi rw'amahanga, icyo twita ngo ni divorce. Divorce cyangwa se gutandukana kw'abashakanye, gutandukana kw'imiryango, ibyo bintu bireze muri iyi minsi. Ariko ibyo tugiye kuganiraho si ukurebera hamwe muri rusange, oya, ahubwo tugiye kureba gutandukana kw'abashakanye, cyane cyane ugutandukana kw'abantu bitwa ko abakijijwe, cyangwa se ari abo mu nzu y'Imana, cyangwa se ari ababa barabikoreye indahiro, nyamara bikarangira batezutse kuri iyo ndahiro. Rero reka ntangire nkubaza. Wowe sinzi niba muri iyi minsi urimo kubyumva cyangwa se urimo kubibona ko abantu barimo gutandukana ku bwinshi, ku mubare utarigeze ubaho mu bindi bihe byose byatambutse. Ndabibona, ndabyumva, ndabireba, ahubwo nuko wenda icyo ari cyo yateguye twavugaho. Ibikabije si ugutandukana, ahubwo no kwicana bireze nabyo kw'abashakanye. Kugira ngo ni ugutandukana gusa, no kwicana nabyo bireze, ariko cyakora wenda turaganira ku gutandukana kw'abashakanye. Ibi rero nyemerera twinjire dutya. Twari tubimenyereye kubo abanyamadini bakunze kwita abapagani, kuko nyine iyo bavuze ngo umuntu ni umupagani, usibye ko buriya ririya jambo nanaryemera. Nanjye simbyemera, kiriya ni igitutsi, nta mupagani ubaho ubu. Ntabwo ndyemera, ariko Icyakora rirakoreshwa gusa. Yego, kubo rero abanyamadini bakunze kwita abapagani, bashaka kuvuga ngo ba bandi ngo batazi Imana, ngo cyangwa ba bandi ngo bataba mu nzugo z'Imana, cyangwa ngo batajya mu nsengero, cyangwa ngo batabatijwe, cyangwa ngo batakiriye agakiza, aho ngaho niho twari tubizi. Ikintu rero giteye inkeke muri iyi minsi ni uko noneho byamaze no kugera muri abo ngabo twita ko ari abakristo, cyangwa se ari abo mu nzu y'Imana. Aha ngaha reka mpite nkubaza kino kibazo: iyo we wumvishe ko umuntu ukijijwe. Yari umuririmbyi, yari umuvugabutumwa, ukajya kumva ukumva ngo yatandukanye n'uwo bashakanye. Wowe ubyakira ute? Njye sinirwa mbidetaya nk'uko kwawe ubivuze. Gutandukana kw'abashakanye uko ariko kose kurambabaza. Singushyigikiye, sinkumva. Icyampa abashakanye bagasazana cyangwa bagapfana, ariko umuntu yabyita, cyangwa upfuye mbere umwe agashyingura undi, baba bo mu rusengero, baba bo hanze yarwo. Impamvu rero ushaka kubidetaya ni uko wirengagiza ko Satani itera abo mu rusengero niyo itera abatari mu rusengero. Ntabwo Satani igira ibara, ntigira ibice, Satani ni imwe. Ariko ibyo bintu byo gushyira Satani, kuvuga ngo iki kintu ngo cyatewe na Kumushyira, vuga ngo Satani. Kumushyira, uruzi ko ari ukumushyira. Satani uwo nguwo utagaragara aza atagateza ibintu nk'ibyo ngibyo. Koma ndi kumva mukunze kubyita ikintu cyose kibi bahita bakizana muri Ikiganiro Satani. twizeye kuganira njye nawe, mvuze ko Imana ariyo yica, mbona nabyo ntubyumva. Ngo umuntu ngo bamurashe isasu weza, Satani niwe se w'ibibi, ndetse Bibiliya Ntagatifu imwita Sekibi. Wumvise Sekibi? Ariko ibyo Urumva harimo se, se kuvuga inkomoko y'umuntu ku mugabo wundi, se, ise, ise, so ni inkomoko y'umuntu ariko ku mugabo. Iyo ari ku mugore ni nyoko. Ariko abe Sekibi rero ni ukuvuga se w'ikibi, hanyuma aho se ikibi gikomoka. Hanyuma nyo kibi se nabyo birashoboka? Oya. Dore se niba hari Ibinyejuru Sekibi- byose, niba hari kuko Sekibi- buriya na Satani ni ikinyejuru kuko yavuye mu ijuru. Ibinyejuru byose biba muri masculin. Niba hari Biba muri Sekibi- genre masculin, nta genre féminin iba mu ijuru. Niba hari Sekibi na nyokibi. Nyine nagusobanuriye ko nta nyoki. Okay, ubwo nyoyo ntayiba. Nta nyo ibaho, kuko ibinyejuru byose biba muri genre masculin. Kuko Imana ijya kuvuga ngo tureme umuntu usa natwe, agira ishusho yacu, byaremye umugabo. Nta na marayika w'umugore ubaho. Kandi Satani yavuye mu ijuru. Reka da, ubwo ugasanga batari kuryamira abagore. Ibyo bazabibaza Imana yabigenje gutyo, ntibabibaza njyewe cyangwa wowe. Ariko marayika nta nubwo agira igitsina, aho haba ushaka kumbeshya. Umva uko ijambo rivuga intangiriro byose. Hari aho twagera tugasanga nta gitsina agira. Ariko Imana ijya kurema umugabo igusubiremo, yaravuze ngo tureme umuntu ase natwe. Aho hantu urahumva? Ndahumva. Agira ishusho yacu. Ubwo iri mu Ni ukuvuga iri mu bwinshi. Ni ukuvuga ngo byarirebye, ibyo byavuganaga n'Imana, bireba uko bimeze neza, uko biteye, nta kibuzeho, birema umugabo. Ntabwo ujya hirya yabyo rero. Byaremye uwo bimeze kimwe, aho se urabihindura? Ntacyo nabiguhindura. Sawa rero. Njyewe. Ntabwo rero nta bindi uduce twandikira icyo byirebye uko biri, bikora byo byavuze ngo tureme umuntu, bitaha agira ishusho yacu, ase ase, sawa. Kandi ubwo ni Imana yivugaga ari Yabwiraga imwe. ibyo byari kumwe. Ubwo niba abamarayika ni ibizima, ni abakuru we ko mu ijuru hari ibindi biranga bibayo. Ah, none biriya ko ivuga ko haremye Imana gusa, ukaba urimo kuvuga ngo Njyewe ndi muri biriya Imana yavuze ngo tureme. None niba ari nayo yonyine, ça va. Icyo mpamya ngiye mbona ni uko hari ibyo yabwiraga. Ariko umuntu w'umunyacyubahiro n'ubundi ashobora Ntacyo. Ashobora kuvugwa atyo. Nibyo, nk'uko bati twege n'akabo. Ati turakwakiriye nyakubahwa, cyangwa turabakiriye. Nta kibazo. Icyo gusa nemeranya ni uko mu ijuru nta genre féminin ibayo. Aha rero Hanyuma rero wowe uvuga ngo kuki tubiharira Satani twari tugize. Ibibi, gutandukana kw'abashakanye ni kimwe mu bibi biri ku isi, ni kimwe mu bibi biba mu muryango. Ariko tukiri kuri Satani. Kandi hari se w'ikibi. Oya, wenda tukiri kuri Satani, hari umwe mu banyamadini b'iyo Bibiliya bakoresha Bibiliya yitwa ntagatifu wavuze mu kanya, we ubwe yivugiye ko barimo bamubaza, yavuze ko Satani, kugira ngo bazane Satani iryo jambo, ngo ari ijambo bazanye cyangwa ari ikintu baremye bakizana nk'igikangisho kugira ngo bajye bashobora kugikangisha abantu, bityo bajye birinda gukora ibyaha. Ariko ko Satani atabaho, Njye rero ntabwo atari ikintu ngendera bavuga ku ngo byo uwo muntu uragenda yavuze. ubisange hariya. Njye singendera ku byo uwo muntu yavuze, ngendera kuri Kandi aribo Bibiliya. bazanye ibyo bya ntagatifu. Ibyo biramureba n'ibyo. Njye ndi muri Bibiliya yera. None mwebwe mwahise Mbwira ko Satani None mwese mubimira bunguri. Inyereka wabibamira si bike hakurya wamira bunguri. Mwita mutwara. Imirongo turi kuvuga ni ubugari, ni isosi, ni tumira bunguri ibiryo, tubimira bunguri ibyo. Kumira Turi bunguri, kuvuga icyo niba nshaka kuvuga ni ukubifata ukabyakira ibyo uko turi kuvuga bimeze. ni imirongo, ni utabyakira. ibyanditswe. Wowe ubwawe twemeranyije ko iyo ushaka kuvuguruza ikintu cyanditse, nawe wandika ikindi. Uzandike rero ukontire ibyo ibyanditswe. Bibiliya inyereka inkomoko ya Satani atangira kugaragara mu bibi, ni nawe watangije ikibi. Niwe wagitangije. Aha. Njye rero ntabwo noneho rero gutandukana kw'abashakanye, ibyo rero nkubwire tubigumemo. Wowe ikibitera ucyita uko ushaka. Wowe wavuze ko ari Ikibitera Satani. ni Satani yitanya abantu, itera umwe muri bo akagira intege nke mu rushako. Wumvise data, ngere no ku byo ushaka. Muri gutandukana kw'abashakanye haba hari umwe muri bo warangaye kuruta undi. Ariko ntiyakagombye kurangara. Niyo yakagombye, yes, rwose bivuze nibyo, ntiyari akwiriye kurangara. Abashakanye turi bubagire n'inama muri ibi bitekerezo. Njye nawe turubatse. Ibyo kubagira inama ntitwari twabigeraho. Nanjye ndavuga ngo turubaye, ntabwo ari nonaha, kuko njye nawe turubatse. Ntabwo birashoboka ko ibyo mpura nabyo mu rushako wowe udahura nabyo, nawe ibyo uhura nabyo nanjye ntahura nabyo. Ariko kimwe cyo, wowe nzi ko uri umucuranzi no mu bintu byinshi, uze kujya kureba indirimbo y'umuntu witwa Apôtre Cyande no muri Kenya ahari. Apôtre Cyande, ahantu harimo "Maisha ya wawili safari ndefu", agenda avuga iyo ndirimbo. Ubuzima bw'abantu babiri ni urugendo. Ni urugendo rurerure kandi bisaba ko abo bantu barugendana. Urumva neza iyo Ndabyumva. ndirimbo avuga n'ibikenewe byatuma abantu badatandukana. Ibyo turaza kubigeraho niba ubyibuka. Ariko nyemerera hano bitumye mpita ntekereza ku kintu cyitwa inyandiko. Inyandiko abanyamadini basoma bari mu rusengero, iyo ngiyo twese twarayisomye, nubwo ngiwe Inyandiko nayisomye. yihe ivuga? Inyandiko zo mu matorero ni nyinshi, ni iyihe uvuga? Ndaje ndayivuga. Sawa. Inyandiko ari inyandiko bategura mu idini, bahereza abantu basoma, barimo bameze nk'abarimo kurahira ibyo batagomba kuzakora, bakavugamwo ibintu ibintu byarakunaniye. Hari ababishora, Manuel, ibyo tugomba kuzakora se ni ibi? Oya, nta Ibyo kibazo. barahira barabikora. Nanjye ibyo ngibyo narabivuze, ariko nabivuze nari namenya. Ubu waramenye se? Nyine baramfatiranye, ariko ibyo Ubu noneho ube ngombwa ngo usezerane. Muri iki gihe ntabwo nari kubivuga biriya. Ariko Iyo nyandiko rero nyemeranye ivugeho ni Ivugeho, abantu nta barayizi, bose barayizi mu madini. Bagasoma, bayihereza abantu, bakabanza bakayivuga, bakavuga ngo, bakavuga ibintu byinshi barabuze kuvuga. Y'abageni barahira. Yego, bavuga ngo "Njyewe kanaka nemeye kubana na naka, akambera ubwo umugabo cyangwa umugore," bitewe n'uwo ugiye kuvuga, "tukazabana mu byago no mu twabyemeje. byiza, tubyaye cyangwa tutabyaye, arwaye cyangwa ari muzima, sinzamurenza abandi bagabo cyangwa abandi bagore, kugeza igihe urupfu ruzadutweze cyangwa Yesu agarutse." Tukazatandukanywa n'urupfu. Cyangwa Yesu agarutse. Cyangwa Yesu agarutse. Imana ibifashemo, ni uko basoza bavuga. Voilà, ibyo bintu uko ari bibiri rero. Ikihe n'ikihe? Tukazatandukanywa n'urupfu cyangwa Cyangwa se Yesu agarutse. Yesu agarutse. Uri kubyumva neza? Ndabyumva rwose. Uyu munsi Yesu ntabwo yari yagaruka. Ntabwo aragaruka. Benshi barimo gutandukana. Kandi Yesu ataje. Yego, urupfu ntabwo ruba rwaje ngo Ntabwo rutandukane, babonye. rutware umwe rugire gute. Kandi baratandukanye. Kandi bari gutandukana. Ibi bintu ubu ntabwo ubona ko ari uburyo bwo kugira gutya abantu bakajya kwishyira mu migozi, kwishyiramo amapingu y'ibintu batazashobora, kandi bashutswe n'amadini. None se ko ubwawe ubona abo madini, Manuel, amadini ntabwo ashukana? Niba harayagusutse, Buri se babahereza izo ndahiro ngo nimuzifate, ngo muzisome, ngo Indahiro. muzisubiremo. Bibiliya yemera ko ikintu cyose cyaba ukuri n'impamo. Bakongeraho n'akandi kantu, nyemerera. Bakongeraho n'akandi kantu ngo kandi bakabafatisha upasiteri akaza agafata ibiganza bye, akabafata ibiganza byaba biri gutya, ngo kandi ngo ibi ngibi, ngo ibyo dufatanyije, ngo niba ibyo duteranyije ngo Icyo Imana ifatanije ntihakagire ugitandukanya. Barakagira ugitandukanya, bashyizeho ibiganza byabo. Akafata ibiganza byabo akabifatanya, nawe agashyiraho ibye. Uri kumva? Ubwo Imana irabiteranyije, ariko mu by'ukuri usibye ibintu byo kubeshya abantu. Ririya jambo hariya biriya pasiteri Imana akora ibiteranyije. byo kubihanisha gukorana mu biganza, ni kiriya kiranditswe muri Bibiliya. Inyandiko twavugaho ni iriya itegurwa n'abantu, ariko kuvuga ngo babihamirishe gukorana mu biganza, biriya biranditswe. Indahiro yahozeho, twaje tuyisanga njye nawe. None se ko birenga bikaba bagatandukana, Aho kandi ngo icyo Imana nakubwiye ni buriya gutandukana ko bashakanye biterwa n'uburangare bw'umwe muri bo n'intege nke ze Oya. no kudashobora kujya muri rwa rugendo rwa "Maisha ya wawili safari ndefu". Oya, ibyo bintu ntabwo byahura. Oya, ni Kubera iyawe, ko njye ndasubiza ibyo ibyo mbajije. Imana iteranyije, sibyo? Ntawe wagitandukanya. Ibyo turi kubyumva. Nabo niko avuga pasori, nabo niko avuga ngo icyo Imana ifatanije ntihakagire ugitandukanya. None se ni gute ni noneho batandukana kandi yarabiteranye? Ubwo se njye ninde wabisubiza? Jewe nawe n'undi, ninde wabisubiza? Ubwo noneho abo bapasiteri bazajya muri comment batwandikire. Wenda niba babare Batubwire. Kuko pasori we Kubera yavuze ko, ngo icyo Imana ifatanije umuntu ntakagitandukanye, ejo baratandukana. Ibyo si urabibazanye? Noneho reka twisubire kuri biriya, ubwo bo bazatwandikire, ariko ntabwo Imana yateranye ibintu n'ibikoze. Reka umva, Manuel. Buriya reka nkwereke, si nka bya bindi mukunda kuvuga ngo niba Imana ariyo yashatse ko bano bantu ngo babana, ngo nta wundi muntu ngo ushobora kubana n'undi. Ngo kuko Imana we yabivuze ngo nibishaka bimara imyaka, abantu ngo Ibyo siko bazabana. biri, ibyo siko mbyemera, jye sinako nabibonye. Sibyo? Kuko kubana None iteranyije ibintu, ibyo yateranye ntibishobora gutandukana. Ntabwo niba bibaho. byatandukanye rero, Gutandukana rero ntabwo ari ibyo yateranyije, ntabwo ijya babeshya. Oya, ahubwo niyo wabaza uti: "Mana, kuki uteranya ibintu?" Kuko baba bayibeshyeye. Bande se bayibeshyeye? Bari kuki bamenya ko bayibeshyeye? None impamvu, ariko se buriya nubwo ubyumva, Imana ntibonwa n'aya maso dufite. Ikigaragaza ko baba bayibeshyeye ni uko bitandukanye. Imana wenda niba itandukanye, ahubwo reka ngusomere ijambo, Niba reka ngusomere itandukanye. ubundi uwo murongo urakusubiza neza Ngaho. ukanyurwa. Ngaho. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, Rwa mbere rwa Timoteyo. ibice 2, umurongo wa 3, kako konyine gusa, yavuze ngo: "Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya." Ibihe birushya rero ntabwo birushya ibikoko, ntabwo ibihe bigira ku bantu, ku Ibyo bintu. nabyo byo kuvuga ngo iminsi y'imperuka simbyemera. Ubwo niba utabyemera, Iby'iminsi y'imperuka, ntabwo ngenewe tuba kuganira ibyo wemera. Dufata ikiganiro tukakiganira, Iminsi y'imperuka se? tukagisangiza abakunzi bacu. Ubwo ugiye kuzanamo content y'iminsi y'imperuka, Ntacyo, yitegura ukwayo, ngaho yandika. Ariko iby'iminsi y'imperuka rwose twikomereze, ubwo abantu ntabwo nemera iby'iminsi Jya y'imperuka. ubyemera akavuga ibyo nemera rero. Okay, ngaho ntacyo, komereza aho ngaho. Umenye ko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe icyo nubwo nawe utari mutoya, ariko ndakuruta. Sinkurusha imyaka myinshi, yego, ariko ndakuruta. Ibi bintu byanyanyagiye bibiri, nk'uko twavuze ko turi kuganira kuri kimwe, ku gutandukana kw'abashakanye, ntawatinya kuvuga ko bitarengeje imyaka 20 bisabagiye, bibaye nk'umwanda. Noneho si uko kera batatandukanaga, kuko Bibiliya ivuga ku gutandukana kandi yaranditswe njye nawe tudahari. Si uko, ariko ubu bimeze nk'umukino, ni umwanda wadutse, ko ndabyita umwanda njyewe. Ariko wowe icya mbere wabishyize kuri Satani, none urabigaruye, uri kubishyira ku minsi y'imperuka. Iyi minsi rwose Satani yiganje mu minsi y'imperuka. None se iminsi, wowe none se ibyo bintu byombi birimo kubitera? Nibyo biri Iminsi kubitera. y'imperuka ibamo gukora kwa Satani kuganje cyane n'imbaraga nyinshi. Hari uretse kugira agaterime ngo wagira ngo asigaye akora yambaye isengeri, ariko ku byo Akora ni yambaye iby'abantu, isengeri. ibyo ni ibya kuko umuntu wambaye isengeri ugiye gukorana umwete mbese n'imbaraga, yumva ariko imyenda iramuje, ariko ko ntukagire Aya, noneho mbese mvuga ngo Satani ari gukora n'imbaraga ku buryo budasanzwe, ari gukora nawe uko atakoraga, kuko ingo, ishingiro ry'igihugu ni ingo, ishingiro ry'umuryango ni urugo. Iyo urugo, paseri ko ndakavuga, mvuge na nyirako, ndumva ari Rutayisire Antoine wakavuze. Ndumva Pasiteri Rutayisire Antoine, uramuzi ibyo ari byo byose. Ndamuzi. We yaravuze ngo iyo abashakanye batandukanye, abana bo baratanyuka. Numvise ijambo ry'umuntu mukuru. Iyo abashakanye batandukanye, abana bo baratanyuka. Ubu icyo yashatse kuvuga, umugabo agiye ukwe, tuvuge wenda batandukaniye hano turi, umugabo agiye kuba i Butare, umugore agiye kuba i Nyagatare, abana bazatanyukira hagati y'abo bantu, bashaka kureba se, bashaka kureba nyina, ngo bazatanyuka. Ariko icyo Kinyarwanda ntabwo ari cyo. Oya, njye nemera ko ari cyo. Oya, ntabwo ari cyo. Ibyo ni Gutanyuka ibyawe. bivuze ikindi kintu. Nyine yashatse kuvuga ko kugira ngo bazabane n'iyi miryango yombi, basanga se ni imvune yavuze ziba hagati Rero yabo. yagomba kuvuga ko abana bahazaharira, ariko kuvuga ngo Wowe baratanyuka, Manuel uzavuga ko bazaharira. Ibyo nta muntu utanyuka. Rutayisire yabonye batanyuka. Niba aribyo, nta n'umuntu utana n'undi noneho, ariko wabaye Ariko cyo ahubwo se abantu bose bazanira umwuka ubyemera wowe. Urubyiruko narwo ruzajya rubitwara ubwo bana Hari ibyo baratanyuka. wemera nkawe, n'undi akavuga ibye. Ndabona ko abasaza arimwe mugenda muyobya urubyiruko. Umva, kandi Ibaze umuntu ubwo se n'urubyiruko yavuze ko yavuze abashakanye. Ibaze, no, urubyiruko ruzabitwara rutyo, ruvuga ko abana batanyuka. Uzi ko umuntu ashobora kukurega ngo abasaza barayobya? Abasaza barigisha, None se barahugura, bafite ubunararibonye bw'ibyo baciye. None se abana Yashatse batanyuka? kuvuga ko umwana ugiye kureba se i Butare, kandi wenda umwana yiga mu Ruhengeri, agiye kureba nyina i Nyagatare, kandi wenda avuye ku kigo muvoma, abana ubwonko bwabo ntabwo batanyuka ngo bapfe, bo bagutanyuka by'umuntu utabutsemo kabiri. Donc Barahazaharira. Barahazaharira. Ariko si ugutanyuka. Ibyo ni ibyawe, nkubwiye ibyo Rutayisire yavuze, kandi umuntu uzakinisha Ibyo yavuze. uzakinisha ibintu Rutayisire yavuze, tunarekera aho kwanza kumuvuga. Ibyo yavuze njyewe ndabivuguruje. Ariko Nta byo ishyano gutanyuka riramanwe. kw'abana. Ariko Azabihindura avuge ngo abana ariko barahazaharira. Urwaraga mu mutwe mwa. Reka twikomereze. None si ibyo ngibyo ndi kuvuga ko ari Ikinyarwanda? Hanyuma rero umenye ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya, birushya. Ibyo nibyo birimo kurushya abo bantu rero. Iya, aho ho rwose Noneho biri bigatuma kurushya se batandukana. Ibi bigatuma batandukana. Ahubwo Ubundi ubuzima twavuze ko tutemeranywa kubera ko si ngombwa ko twemeranywa. Iki si ngombwa ko twemerana. Ariko Twe turaganira njye nawe, tukabwira abantu ibyo twaganiriye. Ariko njyewe icyo nshaka kugira ngo Ese abantu nkubaze, batandukana n'iki ubundi? Wowe ubona batandukana n'iki utemera ko ari Satani no kurangara kumwe mu bashakanye n'ibihe birushya? Wowe uvuga ko ari ikitandukanya abantu. Oya, gutandukana se ko ikishobora kubitera ntabwo navuga ngo ni uburangare. Igishobora kubitera byaba ari imico iba idahuye cyangwa se itandukanye. Imico ntishobora Cyangwa se guhura. biganaterwa n'ibyo umwe ararikira. Nubwo yahubwo Urumva, n'irari ry'umwe muri bo, umwe akagira ibyo ararikira, undi akagira ibyo ararikira. Umwe atashobora kwihanganira iryo rari ry'undi ngo abane naryo, bagatana. Ariko nta kintu na kimwe cyari gikwiriye gutanya abashakanye. None mu idini ko bavuga ngo Kakubwira ibintu Yesu yavuze muri kumwe byo mu idini. Uretse muri Yesu yavuze. Abantu babajije Yesu ku by'urushako no gutandukana, arababwira ngo karere kwirirwa mbisobanura ngiye ku murongo si ngombwa, cyangwa umbwire ngo urebe nubishaka. Nta kibazo. Ngo urebe. Nushaka ubirebe. Reka nkuru uko Yesu yavuze ku byo gutandukana. Abadukurikiye igihe turimo bajye bihangana gato, kuko niyo igomba kutuyobora. Tuganira ku iyobokamana, ntabwo tujya hirya yabyo. Oya, ntacyo wowe bubireba, ariko Umva uko Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo, ibice 5, umurongo wa 32. Yesu yarabasubije ati: "Ariko jyeweho ndababwira yuko umuntu wese usenda umugore we atamuhora gusambana, aba amuteye gusambana, kandi uzacyura uwasenzwe azaba asambanye." Wumvishe? Ntabyumvise. Noneho mu bice 19, umurongo wa 9, reka ibi birahagije. Ubwo uzacyura uwasenzwe Azaba asambanye, bisobanura ngo abamaze gutandukana bombi. Uwasenzwe ni uwo nguwo. Ni uwatandukanye. Muri bo bombi babiri Yaba haba hari umugabo cyangwa uwasenzwe, umugore. kuko haba hari uwanze undi, sinzi uko twabyita, ariko uko ari babiri iyo batandukanye haba hari uwanze undi, uko byagenda kose. Uwo rero birivuga se ko atagomba gushaka undi? Uzamusanga azaba asambanye, ko Yesu yavuze, ni Yesu wabivuze n'umunwa we. Uzamusanga ngo babane. Azaba asambanye. Aha ni mpamvu Paul yakoresheje amarikira Abakorinto bice 7, umurongo wa 15, hari ndatekereza, avuga ko umuntu utandukanye na mugenzi we nawe akwiye kutongera gushaka, ari nacyo kiba mu itorero cyangwa mu idini, ubyita uko ushaka. Banga kongera kumusezeranya, aribwo ubwo wowe uragaruka kuri ya ndahiro wahoze uvuga, nayo turabivugaho, nta kibazo. Pawulo yaravuze ngo uwo muntu niba bibaye ngombwa ko atandukana, Bibiliya ntabwo yanga ko abantu batandukana. Aha naho uhitondere, na Yesu ntiyanze ko batandukana, ahubwo baratanga inama y'abatandukanye uko byagenda. Pawulo avuga ko uwo muntu akwiye kugira izina ryitwa igishubaziko, akaba iwabo, ntiyongere gushaka. Bigahura na Yesu wavuze ngo numusanga wowe uraba usambanye. Aho no ko hari ikintu gikomeye cyane rero. Yesu ubwo yaravuze ati: "Uwasenzwe uwo bazabana nawe azaba asambanye." Icyakora Yesu we imvugo ye yasaga n'uwemera ko umuntu abaye yasambanye ahari batandukana. Ariko njye ndabona nta kwemera ko batandukana, umwe yakwihanganira ibibaye kuko atazongera gushaka. Bano bantu batandukana bose baba barekeye kongera gushaka, nta Ariko Yesu arabyemera, hanyuma abanyamadini bo ntibabyemere. Igihe bapfuye gusambana, igihe bapfuye ubusambanyi, Yesu yemera ko batandukana, ariko harimo ikintu gikomeye none ko atemera ko bakongera gushaka. None kuki mu idini ako kantu ko katarimo? Bavuge ngo bazatandukanywa gusa, kuko batabigira, babivuga ngo ibigomba kubatandukanya ni bibiri: Urupfu cyangwa urupfu Yesu. cyangwa se agapfa. Kuki batashyizemo ako kantu ngo cyangwa umuntu yasamba? Ahangaha idini abo risezeranya cyangwa rifite abayoboke baryo rirabizi ko bafitiye Bibiliya, barayisoma, barayizi, kandi n'idini naryo ntabwo ryanga ko abantu batandukana, kuko turabafite batandukanye ariko bajya ku igaburo ry'Umwami Yesu, Kandi kubyanga baririmba no mu makorali. Kandi babyanga muri iyo ndahiro. None siko nkubwiye ko tubafite, ubwo riryanga gute kandi tubafite? Ubwo rero barivuguruza, rimwe nakubwiye. Ntabwo ribivuguruza. Ni contradiction, no se? Aho ruzingiye Harimo kwivuguruza no kuvuguruza. Aho ruba ruzingiye ni ukongera gushaka. Kongera gushaka Nicyo se? kibazo kibagora. Erega ibyo ngibyo ndi kuvuga, ibyo uri kuvuga, abantu bahora bahindagurika, nibyo nkubwira. Amadini ahora ahindagura ibintu buri mwaka ngo iterambere ryaje. Si umwaka, si ngombwa umwaka, n'umunsi umwe hagira igihe. Ijambo ngo rivuga gutya ngo rigomba guhinduka, akajya havugwa ngo iri ngiri. Nibyo mba nkubwira ko bidashobora kuba ijambo ry'Imana, kuko bahora barikoramo bahinduramo ibyo bashaka byose. Ubundi dore Mbese byakitwa ijambo njyewe ry'Imana nawe kandi mu bahora biganiro bahindura. twakoranye, iri jambo naritinzeho cyane, sinzi ko nzava mu isi mbonye igisubizo. Ndavuze uwaduha Bibiliya yanditswe mbere mu rurimi rw'Igiheburayo, niyo ifite ukuri kuzuye ku byo tuvuga, bandika batarabaduza mu None se iyo Kinyarwanda. ifite ukuri kuzuye, iyo ngiyo mwayihoreye kwibeshya? Nituyihora dukoresha iyihe se? Mwayiretse se, ni ngombwa Aho kuyikorera? dukoresha ko dukeneye Ni ngombwa gukoresha igitabo, ibintu bibeshya dukeneye kubeshya. igitabo mu itorero, tuzakoresha ikihe? Eh? Tuzakoresha ikihe? Icyo mvugira wenda hari igihe nayo nazasanga n'iyi dufite ifite ukuri, ariko igituma mvuga ibi ni uko ababivanye mu gihe bashyira mu Kinyarwanda kera muri 1957, Ibinyarwanda byakoreshwaga icyo gihe byinshi, 57 wumva? Wenda wumva. Icyo gihe u Rwanda rwayoborwaga n'umwami, ntabwo hari hakabayeho repubulika. Cyari igihe cy'abami. Hari Ibinyarwanda, imigani, insigamigani, ibisakuzo, uko ibintu byitwaga icyo gihe, uyu munsi usanga bimwe bitanahari. Niyo mpamvu tugorwa. No kumva ukuri kw'ibi bintu, uwabona iyo y'icyo gihe yanditswe n'abantu 70, bivugwa ko bari bayobowe n'umwuka w'Imana, niko tubyumva, ariko tubibona, niko tubisoma, ngo bari abami, abatambyi, abashumba. Uwatwereka ibintu banditse icyo gihe, kandi irahari ku isi, irahari. Izi mpaka ushobora gusanga abashyize mu Nyarwanda ibi bintu, wenda muri Bibiliya atari nako bivuga. Nyine yabaye, none se ikintu gifasha ukagindura mu kindi? Niyo mpamvu rero tugira urujo. Gitakaza Ariko wowe umwimerere. ikibi cyawe ni uko ushaka kudefinisa, ukumva ko wowe ibyawe utekereza cyangwa uvuga ari byo by'ukuri. Reka twese njyewe None se wowe ntabwo ubyumva? Reka njyewe tujye dusiga amatsiko Niba ko hari ibyo tutazi. Nawe ubwabyo wibaza, numva ko bituma nawe Ariko njye ugira ibyo wibaza. simbidefinisa. Wowe ikibi cyawe uradefinisa, ukumva ko ibyo uvuga, Emmanuel, ari byo by'ukuri, ukumva ko ari byo abantu bagenderaho, kandi nawe ntawe ufite ubikura. Niba nanjye nifashisha Bibiliya, we ntunayemera, nta n'ibyo Ariko usomamo njyewe impamvu ntabigenderaho. Ariko ngaragaza impamvu njye nayemera. Kandi Impamvu rero zo mu bwonko bwawe ntabwo ari zo abantu bagenderaho. Nawe ariko ni uko. Njye nibe nanjye tafazari nsoma Bibiliya, nubwo mvugane nayo, ukuri kwayo simpamya ko guhagije, ariko nibura shaka aho usoma. Wenda usome Korowani niba uyemera, wenda usome Matin d'Afrique, wenda usome Horizon, ariko ugire aho usoma. Reka twebwe tugana ku musozo w'iki kiganiro. Wowe tubonye ko abantu bashyizeho ikintu cyitwa indahiro abantu basoma, ariko izo ndahiro bikaba bigaragara ko bagiye kubabohesha ikintu cyitwa umugozi. Iriya nyandiko rega, nubwo Badashobora. ntayivuzeho, iriya nyandiko nanjye ubwanjye kanongere nisegure, mbavuge ngo mvuze nka Hariho Kwizera. n'umuntu, uretse gatoya, wenda ihangane gato. Nta kibazo. Hariho n'umuntu duherutse kuganira, aravuga ngo niba baravuze ko abantu bagomba gutandukanywa n'urupfu, ngewe mbana n'umuntu ndabona twananiranywe, kandi muhora muregera mu idini, idini ntiribyemere. Idini nkaribaza, none si uyu muntu ngiye muha urupfu kugira ngo dutandukanywe n'urupfu, ngiye muha urupfu? Ngo azarukure, ararufite si uwo muntu? Rose avuga Afite ahantu yarwororeye se mu nzu? We aravuga ati: "Se tuzicane, umwe abanze yice undi." Uwo muntu wo mbere ya byose, uwo muntu ndamusengeye, Imana imugenderere. Icya kabiri, nabikomeza uzampa amakuru Niba ye, mujyane muri bazatandukanywa RIB. n'urupfu, dore se we arabibabaza kandi koko. Ahubwo wowe utangira amakuru ku gihe, uwo muntu mutungira agatoki inzego, kuko ateganya kuzaruha uwo bashakanye. Inzego nazo zararushye. Zararushye nyine, ariko Bahora bari mu zirakora nzego. nta kundi. None se ntabwo bahora Mbese bagenda bazi ariko bahora ni ukuvuga ngo yawumwihera uwo muntu, Imana imugenderere, iyo yatandukanye se. None se kandi idini ritabyemera? Idini se niryo ryamushyize mu isi? Muri idini arishaka yiki? Ryo rero iyo agiye kurigisha inama, bakavuga ati se, bakamubwira tuzaguca, bakavuga bati ubwo nibigenda gutyo uzaba ugiye inyuma y'imirongo y'idini. Uwo muntu se ubundi ari mu idini cyangwa ari mu Mana? N'ubusanzwe mubwire ye kuba mu idini, abe mu Mana, ye kubaka ku idini, yubake ku Mana. Hanyuma ikindi, iriya nyandiko, aha none navuze ni abantu mudukurikira, ibyo muvuga mubimvugaho nka Kwizera ku giti cye, ntujyana mu itorero sengeramo, kuko ntiryantumye. Mvuze nkanjye, njyewe ubwanjye nka Kwizera, mbona iriya nyandiko, gusezerana ndabyemera, n'indahiro ndabyemera, ariko iriya nyandiko ikwiye guhinduka, kuko iriya nyandiko yateye abantu benshi ikibazo, kandi iriya nyandiko yateguwe n'abantu, ntabwo ari Imana yayiteguye. Aha ni umuntu navuga ukuri ntakabizire, kuko ni Bibiliya yo, muri Bibiliya yose nta hantu Bibiliya ivuga gusezerana kuriya tubigenza. Nta hantu ibivuga, nta hantu ivuga kwambikana impeta. Biriya n'ibihimbano by'abantu. Hanyuma nigeze kubivuga, unkurikiye najya kuntera amabuye abanze amenye iki. Ariko kwambika impeta Ibintu dukora mu nta hantu Bibiliya bivuga itorero kwambikana impeta. byose, imihango n'ibyo dukora mu rusengero byose, ibintu Yesu yatubwiye gukora ni bibiri. Yatubwiye kubatiza. Kubatiza. No gutanga igaburo ryera. No gutanga igaburo ryera. Ibindi birimo nitwe twabonye bikwiriye, turabitekereza, tubishyiraho, turabikora. Ubwo rero twanabihindura bigakunda. Ba nyakubahwa abayobozi b'amatorero n'amadini, iriya nyandiko muzayihindure, iteza ikibazo, iteza akaga. Bajye wenda bavuga ngo njyewe naka nemeye kubana na naka na naka, tuzihanganirana, tuzafashanya, tuzakomeza urugendo mu bintu byose, Imana ibidufashemo. Ariko ibyo kuvuga ngo gutandukana n'urupfu cyangwa se agarutse, si uko ndi kwemeranya na Manuel, ni ibyanjye mu mutima wanjye. Si ngombwa ko twemera. Ariya magambo abahimbye ariya Bazahimba ayandi. mukwiye kuzahimba n'andi atarimo imitego iboha abantu. Ako kantu uvuze, akantu karimo ibintu byo kubatizwa, ibyo tuzabiganira. Na biriya bintu byo kubatizwa bigaragara ko nta mumaro wabyo. Ibyo ni ibyawe, njye nkubwiye ibintu Manuel, ariko Kubera ko- Mana yaremye Manuel, umugendere uhindure. Reba nk'ubu ngubu hari umuntu duherutse kuganira. Ariko ibya hari umuntu nabyo, ariko ntacyo, komeza. None se saba mu madini? Sawa, komeza, ntacyo. Bo mu madini nabo baba babyibaza. Mwaraganira ibyo. Akanambwira ati muri mwagiye nabyo mubiganira, wenda ko byagira icyo bitanga, wenda Mwaraganiriye, bigenda gute rero? Mwaganiriye ngo iki? We yarabwiye ati ariko ngubu biriya bintu byo kubatizwa, ubatije umuntu uramwubitse mu mazi, umushyize ngo muri za pisine, kandi umuntu abumbye umunwa, ururimi rwibereyemo imbere. Ariko Kandi noneho noneho ururimi ubwarwo, we yarabwiye ngo 70% ibyaha bikorwa, 70% biba byaturutse ku cyitwa ururimi. Aragira ngo se Ururimi niba urugero rutabatizwa, rubatizwa narwo? None si urugingo? Umva Manuel, garukira aho ngaho, garukira, muzahimbe ibyanyu. Tubatiza umuntu, ntitubatiza ingingo, Manuel. Ubwo se noneho yarabwiye Tubatiza umuntu, ntitubatiza ingingo ze. Uzi kure se imbaga atari imeze ngo impamvu mubona bari abantu bagira amagambo kandi baba mu idini, ngo kandi ngo ururimi rushobora kwica cyangwa rugakiza, ni ukubera ko ngo barabatijwe, ariko ubwo ntabwo ururimi rwigeze rujya. Uwo muntu uzamumbarize niba twajya tuvanamo n'ibihaha tukabibatiza, n'umutima tukawubatiza, n'ubwonko tukawubatiza, kuko ubwonko rubatekereza bugakorana n'umutima, kandi amazi ntabigeraho. Ibyo Niyo mpamvu Roma ako ngafashe nk'agaciyeho. Reka ko tukaveho, ariko niyo mpamvu n'iby'umubatizo yavugaga ati nta kintu bimaze Njye mu gihe nakubwiye batari babatizwa ko n'ururimi. mu matorero n'amadini yose ari ku isi, ibintu Yesu yatubwiye gukora ni bibiri. Ngo ni Yaravuze ngo ukubatizwa. mubabatize mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Kiravuga ngo ibi mujye mubikora uko muteranye kugira ngo munyibuke, ni ukubatiza no gutanga igaburo. Ibindi dukorera mu nsengero byose nibyo twatekereje tubona ari ngombwa, bisobanura ngo no kubihindura twabihindura. Iriya nyandiko nibikunda ababishinzwe, nanjye nemera ko bayihindura, kuko irimo imitego itega abantu ikazatuma babaho nabi ubuzima bwabo bwose iyo bashatse kuyubaha iriya nyandiko. Niyo mpamvu dufite abantu batandukanye na bagenzi babo, turabakira mu itorero, ni abakristo, turababara, ni beza, ariko ugasanga bafite umugozi w'uko batakongera gushaka. Ariko nanone mwitonde, si abanyamadini, na Bibiliya niko ivuga. Aha ndi kuvuga nk'intege nke za kimuntu. Kandi kudashaka Ariko ubwo Bibiliya uba yemera ko shitani. umuntu aba igishibaziko iwabo. Yesu yavuze ku batandukanye no gusambana ngo nusanga uwatandukanye uzaba usambanye. None se Manuel, nanjye ahubwo mbaye ndivuguruje muri izi mvugo zanjye. Nawe se umuntu niyongera gushaka, tumugire inama yo gushaka, kandi Yesu yaravuze ko azaba asambanye? Ha, ibyo rero ahubwo kudashaka kwe nibwo muba mumushumurije shitani neza. Ikintu Bibiliya yemera mu rushako Mubimenye. ni inkwano. Mubimenye, muzaba niko Nibigenda kumushumuriza gute? shitani. Nibigenda gute? Kutamwemera gushaka. Ntabwo ari twe, ni Bibiliya. Yesu yaravuze ngo azaba asambanye. Ako Bibiliya ko ari ibyo ngibyo nakubwiraga Uzabana ari ibyo by'abantu. n'uwasenzwe azaba asambanye. Bibiliya nibyo by'abantu, kandi ni Yesu ibyo yavuze. Ese Nta mwana nubwo babikora. zemera ibyandi? None se Bibiliya ibyo ivuga bwo barabikora? Abatabikora bafite intege zo kutabikora, ko hari ababikora. Reka ntuzarebere ku muntu umwe. Ese ubundi bakoze ibyo Yesu yavuze? Ibikize ni Yesu yavuze ibiki? Ibyo byo gushaka, niba umuntu yasambanye, yaguciye inyuma, Mutandukane. Wemere kwishakira mu dutandukane. Bwira Yesu yarahinduye imvugo yavuze. Si Yesu se yabivuze nyine Ngo ibyo ngibyo? mubwira azana iyindi nyandiko. Yesu yavuze ngo nubana n'uwasambanye, nubana n'uwasenzwe kwa uzaba usambanye. Aha rero ntabwo bisaba imbaraga z'itorero cyangwa ibitekerezo by'undi, ni Yesu wahindura iri jambo. Aha ngaha rero turimo twanzura. Aba bantu numvisha babagira inama ko abahimbye ibyo bintu, za ndahiro zo mu idini, ko bahimba izindi, kubera ko izo Ni ngizo igitekerezo cyanjye nka kwizera ku giti cyanjye. Iriya nyandiko ngewe mbona ituma abantu bahura n'ingorane zitari zimwe. Wari ugiye kumbaza ngo ikindi. Njye arega ubundi ntabwo abashakanye bakwiriye gutandukana, nta mpamvu n'imwe yari ikwiriye kubatandukanya. Oya, impamvu ni ebyiri. Barahira batarahira. Oya, impamvu zirahari zo ni ebyiri zigomba kubatandukanya: urupfu cyangwa Kandi se izo arizo navuze ko Sibyo? Dore wowe utegeka kubivuguruza ngo Oya, ntabwo nabivuguruje, natanze igitekerezo abadukurikira Kandi bivuga ngo nta bazamenya. mpamvu n'imwe ngo bafite Ni inama. yo gutandukana. Inama ntese njye hari uwo ndahize, ntabwo ndi pasiteri, hari uwo ndahize. Ariko idini ryo ryemera, kandi ngo ni Bibiliya, kandi ngo ibi ngo None se urupfu nyine ibivuga. ni uko utandukanijwe n'urupfu yemerewe kongera gushaka. Utandukanye na Yesu agarutse, ntabwo tuzi nagaruka hirya uko bizagenda, niba azajya akeneye umugore. Ariko noneho tukiri muri ubu buzima, mbese ntitugira inama abantu, turarangiza gutya gusa se turi gushwanashwana? Tugira abantu inama. Azagaruka koko asanga abo bantu bagihari? Iyo ni indi content yo kugaruka kwa Yesu, tuzayiganira ukwayo. Ngaho da. Niba uvuga ko Ngaho da, ubwo rero ni ibintu bibiri. Ariko Manuel, Ubwo abashakanye babimenye hano, wenda bazabakurikira kino kiganiro bamenye ko ari ibintu bibiri byemerewe kuba bemererwa kuba byabatandukanye. Yesu ni urupfu cyangwa Yesu agarutse. Ibyo bitari byaza nibihanganirane. Ihanganira izo ngeso z'uwo muntu mwashakanye. Bakomeze babane baterana inkokora. Buriya itorero Bakomeze babane bacana inyuma. Baracanira iki inyuma? Bakomeze babane bakubitana Biterana ibyuma. inkokora, bicana inyuma, biterana ibyuma, nibabane neza, babifura b'inyangamugayo. Buriya reka Manuel, itorero rijya gushyiraho iriya nyandiko, naryo rigarukire, ryangaga ko abantu bazaba nk'amatungo. Ni ibikangisho rero. Kuba nk'amatungo, umva ibyo ari byo. Nabwo ni ibikangisho. Imfizi aho ibonye inyagazi, abantu ntabwo bamera kuriya. Iyo iriya nyandiko itajyaho, umuntu yari kujya abana n'umuntu amezi 6 ati twananirana. None se ubundi abantu Umwaka agahora ashaka. Ibyo ntabwo byari gukunda. Hari abantu nzi. Ibyo ntibyari gukunda, kuko ibyo si abantu, ntabwo ari ab'idini, abantu ni abarezi. Njyewe hari abantu nzi. Kandi leta ifite Hari abantu nzi bamaze gushaka inshuro enye. Abo nzi, apana imfashanyigisho. Hari n'uvugiye ku mbuga nkoranyambaga hano, simuvuga amazina, ariko yarabyivugiye ngo nishaka nzashaka abagabo batanu, ngo ntawe ugomba kwivanga mu byanjye. Se, urumva waba akiri umuntu? Uwo muntu azi ubwenge. Azi ubwenge. Ni umuntu Azi nyine, ubwenge. ni umuntu nyine, ni umuntu nyine. Ni uko ubwo sinzi ubwenge None bwaho azakomeza bupimira. kubana n'umuntu Sinzi ubwenge amubangamira. bwaho bupimira. Amubangamira. Agira ubwo Ariko agira ushobora tuza. gusanga uwo ari we ubangama, wivuga ngo amubangamira. Hari igihe wari ufite iryo ryo gushaka abo bose basimburanya, ariko gushaka inshuro Niba enye. rero ameze atyo, niba ameze gutyo, ugakomeza kumuhambiraho undi muntu kandi we ameze atyo, urumva atari ukubangamira wa wundi se? Umugabo umaze gushaka inshuro enye, urumva atari imfizi y'akarere, atari inka mu zindi cyangwa ihene? Umugore umaze gushaka inshuro enye, eshanu, urumva atari imbyeyi y'umurenge cyangwa y'intara mu by'ukuri koko? Ese ubundi ibintu bituma ashaka atana, ashaka atana, ashaka atana, ashaka, ubundi umugore ni muzima? Baramubangamira gusa, cyangwa niwe ubangama? Yabangama ati asye nzashaka akaba ari ibyo ngibyo ahoramo. Nabyo byashoboka. Unese ibyo rero by'itorero Ariko noneho ryanze. wa wundi babana rero, ubana n'uwo muntu uhora ukora ibyo bintu rimwe nakubwiraga, murumva idini ridakomeza kumuzirika rimubangamira, Ahubwo uyu agakomeza kubana n'umuntu uteye? Uyu muntu ahubwo afite ikibazo gikwiriye gusengerwa cyangwa kugirwa inama. Ubundi aba bantu babiri, ibyo bituma baterana inkokora, bacana inyuma kubera iki? Ko washatse kugira ngo utajya mu busambanyi, uri guca inyuma mwashakanye ku iyihe mpamvu? Kuki ushyigikira ngo bacana inyuma? Ubundi umuntu aca inyuma abo bashakanye gute, kandi yarashatse agira ngo agire uwe, yere kujya aba nk'itungo? Ubundi bacana inyuma gute? Baterana inkokora kubera iki ubundi? Reka rero tugera ku musozo, mbwire muvandimwe rero n'abandi mudukurikiye. Maisha ya wawili ni safari ndefu. Nyindi ba Apotre cyande, mujye kuri YouTube murayibona. Agira indirimbo zitwa Wachungaji. Ndamupublicise nubwo atantumye, aho ukora ko nkunda ibihangano bye n'indirimbo zose. Ariko maisha ya wawili ni safari ndefu, nimugenda urwo rugendo rurerure, murugendane mpaka ku iherezo ryarwo. Murindire mutandukane n'urupfu, ariko ntimuruhane banyakubahwa, ntihagire ushakira undi cyangwa Yesu agaruka. Yesu ari hafi kugaruka, muhumure. Abo mubanye na mezi mwihangane, Yesu ari hafi kugaruka, maze mutane se muzatana mwerekeranye. Ibyo ni ibyawe, kuko nta tariki cyangwa umunsi uzi. Kandi navuze iki? Hari ibyo navuze. Maisha kandi y'abantu navuze ko babiri. ari hafi. Uburi niba Yesu, niba Imana yaratandukanye na shitani, nta nubwo abantu babura ukuntu batandukana. Urumva Ubwo ibyo se, ngibyo bishoboka? ubwo Imana na shitani ubigize umugore n'umugabo. Si abantu babiri se? Ubwo ubigize nde? Ubu se si babiri, si ibiremwa bibiri? Ubwo si itandukano ry'Imana na shitani? Ubundi se Niba byo byaratandukanye, batandukaniye he? Batandukanye ni gute se bate? umuntu Ibyo atatandukana? urabizi wowe? Erega byose byituruka kuri ibyo ngibyo. Imana na Satani batandukaniye he? Batandukanye bate? Bibiliya ntibivuga se? Ivuga ngo iki? Baratandukanye. Ibire Ndetse ngo yahanuye mu ijuru, yijugunya no mu isi. Umva Roma Ako kantu ko niyo nkavuze, numva rwose, numva None se mbabaye. nta hantu ubona bahuye? Ngo baraganira, bakagambanira. Ubwo sibwo Umuntu baratandukanye? Ngo ibaze abantu babiri, reka Urabona dusoze. ko bahuye, bakaganira, bagakora n'inama, bakanayanzura, bagafata n'umwanzuro, haca iminsi tutazi bakongera bagahura bavuga ku mugabo witaga Yobu. Icyo kiganiro twize kugikora kera, ntubigaruka, ariko Umva nkubwire. reka twivugire ku nshako. Oya, ubwo kubera ko twari tuvuze ko turi kugana ku musozo, kandi Ka wari umaze tugire abantu kuvuga inama. ko abantu, wari umaze kubivuga ko abantu badakwiriye gutandukana, ngo badakwiriye kugira gute, bagomba kwihanganirana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nanjye ndakubwira ni wenda biragoye, ariko tukavuga ko nubwo bimeze bityo, abantu bakwiye kujya baganira, babona ibintu byananiranye bagatandukana, Ibyo ni bagatandukana ku neza, Manuel niwe badahanye urupfu, ufite igitekerezo cyo badategereje ko gutanya neza. abantu. Njye ahubwo ngiye no gusengera ingo, ahubwo ndasenga isengesho rigufi, isengera ingo ahubwo. Urumva neza, inama ngiriye abashakanye niyo gukomera, yo kwihangana, kwihangana ibyo wahuye nabyo, kuko ni urugendo rurerure, ntabwo gushaka ari urugendo rugufi. Hariho sinizeye kukavugara, umugabo witwa Ronaldovich, ngo yari Umutaliyani, ngo yaravuze ngo urushako ngo ni nk'agafuka karimo inzoka 99 n'ifi imwe cyangwa ururagara rumwe. Niko abigereranije. Ngo zikakarwanira se? Oya, ni agafuka karimo inzoka 99 ngo n'ururagara rumwe cyangwa se ifi imwe. Noneho ngo iyo ushatse, uba uri gukora muri ako gafuka, ugamije kugenda uhindura za nzoka ifi, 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 Kugeza igihe kugeza igihe zose uzazirangiriza. Mwebwe abashakanye rero, wenda mumaze guhindura eshatu cyangwa ebyiri, ariko muharanire kuzazihindura ururagara zose. Icyo kigereranyo wacyumvise? Nacyumvishe. Ngaho dusoza, uvuze ko wifuza kubasengera isengesho rigufi. Ariko bagire n'inama y'uko batatandukana, ahubwo baharanire kugenda bahindura izo nyagwa ifi, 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 mpaka ku iherezo tutazi. Dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, sengeye urubyiruko rutarashaka ngo urushoboze, urukomeze, ruzashakane neza, bazavemo umuryango, bazavemo igihugu kandi cyiza. Sengeye abashakanye ngo ubakomeze, bihanganirane, bakomeze mu rugendo, ujye ubafasha, Mwuka wabasange, babane neza amahoro, buzuzanya, bubahana kugeza ku iherezo. Wakoze mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Data nshoboza, Mwami nkomeza, Yesu ndinda guhindurwa n'ibihe.